bivuze ko either abari abantu batanu cyangwa se barindwi cyangwa se icyenda cyangwa se cumi na batatu. So muri abo bantu rero ikintu gishingirwaho kugira ngo batoranye makanama nyemuramaka haba uko irushanwa rireba ibintu bitandukanye, it's beauty with brains cyangwa se beauty with a purpose, hari ibyo their entry criteria ari byo dukurikiza. Beauty hakabamo content, hakabamo illustration. So muri abo bantu bagize akanama nyemuramaka haba hagomba kubamo umuntu uzi kureba content, ariko mushobora kubonaho abantu baba analyst mu buryo butandukanye, bashobora kureba ubumenyi bw'umukobwa afite uko abisohora ayo illustration. So hakaba hashobora no kubamo umunyamideli ureba the style of the young woman, the style of the contestants, the competitors. Hakabaho tujya mujye mubonaho n'abanyamakuru kuko twumva ko abanyamakuru bagira ijwi ryumva ryanariza. So izo ni criteria zigenderwaho kugira ngo bahitemo akanama nyemuramaka. It's different experiences abantu baba bafite muri iyo field. So ngira ngo ikindi gikurikira ni judging criteria. Nk'uko bavuze hari ibyagiye bihinduka, uno mwaka hazarebwa beauty iri ku manota 30, hakurikireho illustration iri ku manota 30, ikindi dukurikizeho content iri ku manota 40, toto yose ikaba amanota 60 nako 100. Ariko content cyangwa se ubumenyi bw'umukobwa, ibitekerezo bye, uko abasha kubivuga, intego ye, nibyo bifite amanota menshi. Wende mushobora kwibaza muti se ko ari irushanwa ry'ubwiza, kuki harebwa amanota cyangwa se content? Iri ni irushanwa ry'ubwiza ariko ubwiza bufite intego. So ubwo uri mwiza gusa, kuko beauty is relative, ubwo uri mwiza nyine uri ikindi nyine nta guhura wa Miss Rwanda. Ariko twebwe icyo tureba cyane ni beauty with a purpose, ubwiza bufite intego. Abakobwa beza mu Rwanda ni benshi. Beauty is relative, it depends ku muntu ureba. Ariko none icyo dushyiramo imbaraga, what is this young woman going to do? Ese is she going to do something diligent to the society? Icyo nicyo cy'ingenzi muri byose. Ikindi hagiye habaho impinduka mu mapanels azagenda agaragara, nk'uko Megan yabikomojeho, harimo talent competition, harimo talent winner, hakabamo best innovative project niba nibeshye, n'ibindi bitandukanye. So birumvikana rero ko hari panel zizaza zijajinga the innovative projects, hakaza panel izajajinga muri talent. Ikindi muri bootcamp ndibaza hazabamo oral and written assessment. Urumvise birumvikana ko izo panel zose zigiye zifite abajajes batandukanye. Ikindi impinduka zindi zihari, abantu benshi bagiye bakomeza kubyibaza ati se ko abakobwa 20 bajya muri bootcamp ko tubona abakobwa 10 aribo babazwa. Igihari ni uko pano ya oral and written assessment nizatanga abakobwa 10 bazabazwa kuri finali. Abakobwa 20 bose ko bazajya muri bootcamp ntabwo ariko bazabazwa. So ndibaza urwo rujijo abanyarwanda benshi bibazaga impamvu muri bootcamp hajyamo abakobwa 20 ariko hakavuga 10. So amanota yabo ya oral and written assessment na discipline bagaragaza muri bootcamp, kuko niba ari umunyampinga agomba kuba ari umukobwa ufite ubwiza, ufite ubwenge, ariko nanone ufite umuco, kuko umuco nawo ni ingenzi cyane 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 ku mukobwa uza binangarugero agahagarara igihugu cyangwa se akanabera role model abandi bana b'abakobwa. So izo nizo mpinduka zihari mu kanama nyemuramaka.
kandi kindi ngira ngo wenda nashaka gukoraho emphasis nuko akanama nyemunamaka abantu bose baba bakagize buri muntu afite inota ringana n'iryundi aho ngira ngo nisubize ikibazo cya benshi bagendaga bibwira ko Nyampinga w'u Rwanda ushobora gutanga ruswa umukobwa akaba Miss Rwanda kuko mbonye Jody hano wenda ukabuzi ngo azaza mu auditions ushobora kuvuga ngo ushobora kumuha akantu agatsinda no Jody ntago ari gukora umuntu Miss akenshi abenshi hari abagenda bavamo bakaba Jody niwe wankuyemo ariko nibwira ko sometimes mu magaciro nafite rimwe na rimwe hari abantu banyoveratinga mfite ijwi cyangwa se umuntu uwo ari we wese umujaji muzabona afite ijwi rimwe ringana n'irya mugenzi we nta kamaro uhari we all sit and deliberate then tugatanga Miss Rwanda so kwibwira yuko kanaka yagukuyemo cyangwa se nibuzi kanaka agomba kuzatambuka abakobwa bari mu rugo cyangwa se n'ababyeyi mutegura abana banyu bakobwa mwitegure nibuzi umuvandimwe wanjye cyangwa se umuvandimwe wundi muntu uzabona don't expect to just kumva kuzatsinda kuko hari umuntu muziranye ibyo nta muntu ugira miss uramwigira umwisi umukobwa aramwigira bitewe n'ukuntu yiteguye n'ubumenyi afite no kuna ready to compete nibwira ko ari ibyo ngibyo niba hari icyo nibagiye cyangwa se ikibazo mwamufite mwaza kumbaza narasoza kugira ngo dukure n'urujijo by'ubunyangamugayo ni iki Miss amenyekana byibuze 3 hours nako umukobwa amenyekana umujaji amenyekana 3 hours cyangwa se 2 hours prior the event so byumvikana ko biragoye kugira ngo umenye umuntu ngo ese ninde uzaba uri kuri ese ninde uzaba uri kuri pano kugira ngo mwirinde ya marangamutima twese njyewe ndafite experience nagiye maca batubwiraga 2 hours to the event ukitegura waba utabonetse hakaba n'abandi bagusimbura kuko abafite experience abari abantu benshi batandukanye so be very clear ufite ikibazo ndibaza yatubaza I'll be representing the panel murakoze cyane is prior to the event prior to the mbere yuko ikikorwa kiba Pwone na mfitanya masezerano na Beka, na MTN, na African Improved Foods. Bobo wafata umukobwa kwa kwa tuzahemba umukobwa runaka, tufuge Miss Popularity. Niyo MTN yafasha tufuge Miss Beauty with, no, Miss Best Innovation Project, niyo Beka yafasha. Bore lo, aba brand ambassador according to title yafasha, ya woni. Nibari best innovation project as our brand ambassador as a corner na beka nta nuko ari beka as our brand ambassador nibari miss popularity as a corner na MTN so amasezerano yaba hari already umukobwa huko we as agakurikiza ayo masezerano kindi wabajije niba bazahemba umwaka wose yego bazahemba umwaka wose abakobwa uko ari 9 bose bazahembwa throughout the year Emi yabajije about scholarships. Scholarships nari nabisubije nari nabivuzeho umukobwa azahabwa scholarship bigendeye na level of education afite. Niba tuvuge kuko of course nkuko abivuze ku myaka 28 harahumaze kugera nta nubwo ushobora no kuba utariga yego ushobora no kuba warize ariko niba ufite bachelor's degree uzaba facilitated kugira ngo ukomeze masters. Niba ufite doc level of education ugezeho niyo tuza gufacilitatinga kugira ngo ukomerezeho ikindi cya Cedric yabashishe niba tuteganya gukoresha ikinyarwanda mu bintu twifuje yuko website yacu yaba ifite nuko yaba iri user friendly kugira ngo ibe user friendly rero nuko iba umuntu wese yiyumva wumva icyongereza wumva ikinyarwanda so dufite uko turi kuyikora hazajya habamo translation mu kinyarwanda no mu cyongereza donc indimi ebyiri zose zizaba zirimo ikindi Steven yabashije kuri ku ma criteria nagisubije yitwa Clement sinzi na wacyumvise hanyuma BMI ibarwa uko bisanzwe nyine BMI igomba ku ntabwo tumutegetse ngo agire BMI ingana gutya kuko BMI ifite range ifite healthy range iyo ugiye hejuru uba ufite ikibazo iyo ugiye munsi ufite ikibazo as the Miss Rwanda organization turadvocatinga for a healthy living
kuba umuntu abaho like biri healthy kandi ntabwo bivuze yuko tuzagendera ku biro cyangwa kuri height kuko umuntu ashaka kugira BMI iri healthy adafite imwe na 70 ashaka kugira BMI iri healthy afite ibiro bitandukanye afite 60 afite 50 donc bira varying ntabwo agomba kuba afite ibiro runaka cyangwa height runaka kugira ngo afite BMI iri healthy ikindi wabaje kuri scholarships nacyo bimaze kugisubiza Emmy ndumva wumviyeho ndumva nareka n'abandi bagasubiza ibyo bari babashijwe murakoze